Samuel, Samuel, ibiki uri kunywa? Ni ibiki uri kunywa? Karabaye, karabaye. Niko ibyo ni ibiki muri kunywa we? Eh? Dore uriya mukobwa ni mama y'Imana. Ibyo si ibikongarisha. Abandi mbafate mbakubiteho kamera. Ni ibiki? Ni ibiki uri muri kunywa? Eh? Bakugurira ntuzi nk'izi ngizi ngo njyanama. Nakubaza ni ibiki uri kunywa? Biriya bintu biremewe uri kunywa buriya? Biriya ibyo byuzuye ubuziranenge. Ni ibi babyita ngo iki se? Eh? Babyita ngo iki? Babyita ji. Ji, Eh. ji se. Oya, impamvu wowe ntabwo ubizi, hari ji zo mu ji ziza mu kajerekani, noneho bisaba kugira ngo uyinywe, bisaba kugira ngo kuyifungura. Ubwo rero ni iriya twafunguye, nta kindi. Noza iyo ubifunguye ubigenda bite? Bimwe wumva bimeze bite? Oya, kuko yo iba ifite umutobe wa original. Umuki? Umutobe wa original, noneho ushobora kuyinywa Cyangwa yonyine. biri muri bya biyobyabwenge sha, by'ibiyoga by'ibikoni. Oya. Ngo ibikwangari Oya. byagarutse, dore ngo iminsi mikuru biri kugarura ibintu by'ibikwangari. Nta bintu by'ibikwangari. Eh. Yewe, icyo kintu bita Hari ikikwangari. akavidewo maze gukora k'abantu nafashe bari kubinywa. Nakashyizeho ariko kugira ngo kabone bisaba gukora subscribe. Nibwo uri bwahita ubone ako kavidewo nyine nashyizeho, urebe nawe ibyo bintu baba bari kunywa ewa, Oya, ntabwo ji bikwiye. Twari turimo tunywa. Yeah. Nakareka. None se buriya ji imera kuri Izi ngizi bisaba kugira ngo uzifunge, utazifunguye zakumerera nabi. Bizi. Dore ni izi ngizi, dore ni izi. Izihe? Dore ni izi ngizi, utazifunguye zakumerera nabi. Babyita ngo ibiki? Eh? Babyita ngo iki? Aha, uranteye. Eh? Dore iyo ushatse gusoma nshyiramo kamwe, numva ngo ni ji wa. Ibyo ngibyo. Eh, ese kuvuga ngo uzi ukuntu biryoshye sha, uzi ukuntu biryoshye utu tuntu? Sha, simbizi, ari super dipera. Babyita super bip. Rero mbonye mwabitobye mu ntuza. Babyita super bip. Super dipe. Byanditse he? Iki? Byanditse. Ndaka ariko mbibona, dore ngaho byanditse. Hehe? Aho soma. Oya, wibeshye. Rwajyamo litiro. Ibi bintu rero nanjye nabonye ari umuti. Ntabwo bitwara amafaranga, mwana. Ni ji imeze fresh. Reba, nanjye naragiye ndareba, ndavuga ati reka ndangure. None ubu nawe wakora ji? Iyi urayikora rwose ikoze. Ubu se ji yamuhaye inka rero? Ubu ntibyatoye igaramera. Birebe rwose. Ntaba we, n'uyu mugore se wabinywa ntibimugire Babusha. ingaruka. Wumvise bitari biryoshye ra? Ye. Mwumvise bitari biryoshye? Niko n'uwo mugore Ajya, arabinywa. Fasha tugire n'utundi. Ubwo si ubwo rupipiri rwose. Uru nguru se? Ubwo rwose warutoba rwose. Aka ngaka ndaza hakajya, ntabwo ncyuzuza, dore kigeze hano, dore kigeze aha ngaha rwose, ntabwo. Karabaye, karabaye we. Kandi utu ngutu ushobora kudutoba umunsi umwe rwose. Ukatumara se? Eh, Dore urarwaye amibe ahubwo rero na za teni. Hoya, hoya wa. Rware n'ibiyoka bya rwagimande. Nzajya kwivuza. Ubu se amazi uba wanayatetse byibura? Eh? Amazi urayatetse? Nyashyira ku zuba agashyuha. Yo. Eh. Habura iki ngo uyateke se? Eh? Habura iki ngo uyateke? Ngo nyateke, ntaba yashyushye se? Aba yashyushye. Uri mu cyaro pe. Oya. Warize? Eh? Warize ugarukira mu wakangahe? Narize, nagarukiye mu wa mbere. Mu wa segonderi se? Oya, mu wa mbere, babyita primaire. Niyo mpamvu amazi iyo uyatetse ku zuba nibwo aba ashyushye, aba ahiye. Araserura se? Oya, reka nkubwire, njyewe nigeze kuyashyushya muri iki ngiki, nyashyira ngo ku muriro ngira ngo ndebe ko ashyuha, iki ngiki kirangira bihiye, kandi izuba ntabwo rijya rigitwika. Ndaguteye inkunga rero. None se wanteye inkunga y'iki ko shyira ku zuba gutya Ndagutera inkunga y'isafuriya, ngutera inkunga y'imbabura, utera inkunga y'amakara, ndaje nkwigisha ukuntu bateka amazi. Eh, Ndaje mbikora. Biraba bihagije rwose. Ndaje, ndaje. Unyigishe.